n'umwana we, kandi abonye abana b'abandi batangiye kubarekura. Njyewe wanjye ari The boy you let go, Uriya mwana mwarekuye, did his parents do what you asked of them? ese ababyeyi be nabo bari bakoze ibyo mwari mwabasabye? Yego. I did what you asked. Nanjye ariko ibyo mwansabye nabikoze, sibyo? I gave you that money. Nabahaye amafaranga. The photo into the FBI. Ariko njyewe murongera muranansaba ngo ifoto nyinjize muri ofisi ya FBI. Ifoto mwansabye nayohereje muri ofisi ya FBI. Umwana wanjye kuki mutamurekura? Now you get me my daughter back. Mube umukobwa wanjye nonaha. Do it now. Mubikore nonaha. Bigaragara ko uyu mugore batari bamubwiye kuzana amafaranga gusa, bari banamubwiye ati iriya foto azi gukora uko ushoboye ayigeze muri ofisi ya FBI. Ifoto yegeje muri ofisi ya FBI, twabonye ko ari nayo bifashishije bakupa amajwi ya FBI. Not like the others. We ntabwo umeze nk'abandi babyeyi nashimutiye abana. Ndagira ngo wumve amagambo y'umugabo ngo we ntabwo umeze nk'abandi babyeyi nashimutiye abana. You and I, We nanjye, just getting started. njye nawe ahubwo ubu nibwo dutangiye akazi. What did you do, Meg? Meg, wakoze ibiki? Meg, ikihebe cyashimuse abana kiramubwira ati njye nawe nibwo tugitangira, ntabwo wewe umeze nk'abandi babyeyi nashimutiye abana. I lied. Nabeshye. Sister. Nabeshye mushiki wanjye. Kumbe cyagiye urwandiko rwari rwanditseho ngo tuma iyo foto igera muri ofisi ya FBI. Back. Nkeneye Amber kugira ngo agaruke mu rugo. Yakoze ibyo bamusabye, ariko bamwimye umwana we, ahubwo we ngo nibwo bagiye gutangira kumukoresha. Uyu barongeye bamugarura nk'aho ari imfungwa, bamuzana hano, bamukasa akaboko. Kumbe niwe mastermind, niwe biri inyuma byose, bamuzana hano. Where's my daughter? Umukobwa wanjye ari he? Afite ukuntu aza yigize idage, ari hejuru, afite ukuntu aza yigize idage. Kumbe niwe ubiri inyuma byose. Umugabo yahoze ari n'uwa CIA, aba yigize inkoko, ariko bari abantu mubona baba biturije bigize amadage, babona umuntu acaho n'udutise yatebeje ati dore inkoko disi, dore idage. Ibyo akora aba abizi, dore uburyo atambuka. Umugabo ibyo akora arabizi, niwe washimuse abana harimo n'umukobwa we. Ariko iyo umubonye uravuga ati dore idage. Biba byiza kwigira injiji. Aza hano, yagiye gukingura, anatangira kwibuka umunsi umwe. Yari umunsi umwe yagarutse mu rugo, umugore we yanga kumukingurira. Okay, but Umwana aramubwira ati mama, ati mama yahinduye serire. We need time away from you. Ma'am, Papa, dukeneye igihe, genda befuhani mwana wanjye. open it. Just let Fungura umuryango ndebe isura yawe. Kumbe uyu mugabo hari amakosa yigeze gukora mu rugo, umugore aramwirukana. Hariya umugore arakwirukana arakumenesha. Beth Ann, umwana w'icyo gihe yanze kumufungura we na nyina. Gusa umwana kuri iyi nshuro yaramukinguriye. Umwana bamukuye iryinyo, watanze itegeko ni papa. Mwana bagukubise? Yima nkubise papa, bihorere nzabereka. Kumbe papa niwe watanze itegeko.